ibaze mu bukwe bwa The Ben umuhanzi mukuru ari Melody. Ben inama ya kigabo namugira niba ashaka ko ubukwe bwe buzaba romantique, bukuzuza ibisabwa bijyanye kabisa n'indirimbo z'urukundo, nafata amafaranga ahagije cyangwa agenda apfukamire Bruce Melody azaze kuba aririmbira mu bukwe bwa. Fata Bruce Melody, ufate The Ben, ufate Meddy, ufate King James, ufate Christopher, top 10 y'abahanzi nyarwanda bakora secular music, umugire umuntu ushobora kugira views miliyoni 25 mu mezi atanu. Ntawe Bose barikina, bose namarira, bose n'umunwa. Hari abantu bakora bayobowe n'umuka wera ariko batanavuga, ariko ibikorwa byabo byivugira. Israel Mbonyi kuri album zose zidirimbo zararebwe ku rugero rwo hejuru. Nina Siri mu mezi atanu ifite miliyoni 25 z'abantu bamaze kuyireba. Yes, uyu munsi nkuko tusanzwe tubazanira amakuru menshi agiye atandukanye kuri Bwansi TV, nuko uyu munsi tugiye kubagezaho inkuru ikomeye cyane. Ni inkuru harya bura twahita ko ibabajera, inkuru irimo hagati iravangavanze. Bo rero ni inkuru ivuga yuko umuntu bita Fata ku mavuta yakatiwe imyaka 9. Imyaka 9. Iyo bagukatiye imyaka 3 uragaruka ugasanga isi yaragusize, ibintu byarahindutse. Ahari mbega amazu y'icyerekezo, amazu y'imitamenwa cyangwa amazu ya kadastere, ugasanga hahindutse etaje. Ahubwo uragaruka ugasanga ya mazu nta kibaho, cyangwa se ya mazu yabaye nk'ibikoni mu myaka 3 gusa. None ibaye 9. Mu itangazamakuru ni ukuvuga ngo hahinduka byinshi. Ni ukuvuga ngo usanga barabikoraga gutya asanga byarahinduye imirishyo akongera akiga bundi bushya. Harya mbere y'igipangu harya aho ntago habayo radiyo ni aho ngaho ntago habayo impano zigiye zitandukanye zirahari. Abanyamakuru babamo, habamo abakina imipira ingeri zose. Azajya avuga amakuru kuri Asemba. Nta Semba ibabaye. Bo rero ntago ari ukumushinyagura cyangwa se kuba umuntu yashimishwa yuko wenda Fata ku mavuta ahuye n'ibyago ibi n'ibi. Nuko bajya bavuga ngo nyiri karimi kabi yatanze umurozi gupfa. Bo Fata ku mavuta rero mu minsi yashize ajya gufungwa, yafunzwe bigaragaza yuko yigumuye ku rwego runaka, yaharasinze urwego runaka, arubwira ati njye mfite imbaraga uko byagenda kose, niyo waza kugira iki ati ribu ngewe sinzongera kuyitaba. Yaravuze Fata ku mavuta bitewe n'ukuntu bahoraga baza kumureba, bitewe n'iby'akanwa ke kabaga kavuze, wenda bitagendanye n'umuco cyangwa bitagendanye n'ubusugire bw'igihugu cyangwa n'uburyo umunyarwanda akwiriye kubavuga, avuga undi, cyangwa no guharasingana no guharabikanya n'ibindi. Rero ribi kajya bimubaza ibyo, ariko arangije aravuga ngo ntabwo nzongera kujyayo, bazajya baza bandebe. Ubundi byatangiye ari gufata The Ben akavuga ati The Ben ntago aririmba. Ubundi The Ben ati ni gute umuntu aririmba chorus ikaza inshuro nyinshi kuruta igitero. Ati ngiye mbaye nduririmba ntago naririmba nk'ibintu The Ben aririmba. Arongera yibasira urugo rwa The Ben na Pamela, atangira kugenda abibasira cyane mu itangazamakuru. Ribe kabimukubisa aka message ati wa mugabo we warekeyeho, waretse abantu. Rero mu kiganiro yari ari kumwe n'umuntu bita uriya mugabo ufite utwanwa turimo tentira rya mwitandera Dumba. Bamwita Dumba akamubwira ati oya naga ari Dumba ni Jihadi. Jihadi aramubwira ati bwira ribusha. Aramushuka kandi Jihadi wamushutse ubu baracyakora ati yibwire. Undi ati ngende yibwira yuko
ntabwo nzongera kuza mu bimodoka byanyu, niba mushaka kuzaza kuntora muzaze mu ntore. ataho abyumva ahari afande ataho abyumva sinzongera kumwitaba, uko yampamagara uko byagenda kose sinzongera kumwitaba. Ati bajye baza bansange hano bantware, ati nzagenda ry'umunyenga. Noneho umuntu bita nuza Jihad akamubwira atongera ubabwire, akongera akababwira. Kandi koko RIB yihamagaye irakwitaba, iraza. Yaraje rero, igezeyo ibyo yitaga ngo ni imikino biba bivutsemo ibindi bintu. Kandi ko kumunyenga yarawuriye aragenda arawurya arawuhaga. Agezeyo baba bamukubise ibyaha gahiye. Usibye n'umunyenga n'ibiryo arimo arabirya. Ibiryo umunyenga gusa. Ariko se niba urya impungure waryaga agafirita agacapati agakubitamo imvange agapirahu hariya mu marange, none ubu akaba agiye kujya ku gakombe k'impungure. Ariko si iyo uhazi urumva atazize umunwa we. Ariko si iyo uhazi umureti ukora iki? Iyo uhazi umureti ukora iki? Uhamagara RIB. Ubikinamo. Bo rero uyu fata ku mavuta Jean Bosco, niko bamwita, amazina ye nyakuri bamwita Jean Bosco. Jean Bosco bakimara kumuhamagara rero yaragiye atangira kubona ko ibintu amazi atakiri yayandi. Baba mukubise rero, baba mukubise ubucamanza batangira kumuburanira, ariko biba iby'ubusa. Biba iby'ubusa rero niko Kareba mukatiye igihano cy'imyaka 9, igifungo cy'imyaka 9. Igifungo cy'imyaka 9 nkuko uri kubireba ukuntu yamanukaga muri iriya vani, ni vani? Ntabwo nzi ubwoko sinjya nzimenya. Iriya itwara abagororwa. Imenya ari na Land Cruiser sinzi. Noneho uburyo yayimanukagamo wabonaga yuko asa nkaho yiyakiriye ubwo yaragiye gufungwa, nako yaragiye gucibwa urubanza cyangwa se gucibwa urubanza rwa nyuma. Ubwo yari ari kumwe n'abashinjacyaha ndetse n'abamushinjura. Ubwo bari kwerekera muri rwa rukiko, bakomeje kumubwira ati uyu muntu bibaye byiza mumushinjure, ati tumurekure. Biza kurangira inyunda ya nyuma rero ihamije imyaka 9. Iyo myaka 9 fata ku mavuta sinizera yuko yabyakiriye neza, sinizera yuko Jihad bari kumwe, sinizera yuko ubu noneho akivuga ngo ngiye sinzongera kubitaba. Ariko ahantu harimo isomo rikomeye cyane. Hari umuntu wigeze kuvuga ngo umuntu ngo sinzi ngo umuheto ni wushuka umwambi kandi bitari bujyane. Yego. Iteka ryose iyo bagushutse ukemera gushukika, ujye umenya yuko uwagushutse azaba ari aho yigaramiye wowe uri muri risk. Ni ukuvuga ngo uyu munsi Jihad yimereye neza, ariko fata ku mavuta we hari igihe kugororwa hariya. Ni ukuvuga ngo rero igihe cyose umuntu atangiye nanone kumva ari hejuru, kumva hari ibintu azi biruta iby'abandi, kumva afite ubushobozi bwo kugaya iby'abandi, kumva afite ubushobozi bw'uko n'inzego zamuhamagara akumva yuko nyine nta kintu bivuze. Ni ukuvuga bajya bavuga ngo ujye umenya ko uwo muntu amategeko arushibuye kuremera. Uwo waba uri wese ugomba kugendera ku mategeko y'igihugu. Igihugu uko cyaba kimeze, niyo mpamvu rega bakita ngo ni motherland. Ubutaka bwakubyaye ntabwo ugomba kuburengaho. Iyo bavuze ngo kora iki, iyo bavuze ngo tanga irondo rikuraririye kugira ngo umutekano uboneke mu gihugu, ryishyure n'umutuzo umeze neza. Oya buriya nubona n'umuntu utumva ayo mategeko n'ayo mabwiriza, utemera gukora ibyo abandi bakora, uzamenye ko afite ikibazo. Buriya bajya bavuga ngo niyo utubashye ubutegetsi buriho cyangwa se ubuyobozi buriho, ntabwo buri kugira iki n'Imana n'ubuyubashye, ntabwo uba wubashye n'Imana. Jihad rero nako fata ku mavuta yararwishigishiye agiye kurusoma, arusome wenyine. Jihad ntabwo twakwangaga, fata ku mavuta ntitwakwangaga, twagukurikiranaga ugatanga amakuru isi yose ikayakurikirana. Rwose wari ufite n'abafana benshi cyane, ariko urarusoma wenyine. Reka tubwire noneho ba bantu bavuga ngo ese Jihad nako ese fata ku mavuta ashinjijwe ibihe byaha.
reka tubibabwire ni ibyaha bamushinjije. Ibyo byaha ni ibi bikurikira. Yaje kuburana mu mizi ku byaha bitandukanye akurikiranyweho. Ibyaha bigeze muri 5 ubushinjacyaha bwagaragaje ko bukurikiranyeho uyu Sengabo cyangwa se fata ku mavuta. Ibyaha rero n'ubundi bikaba nanone biziramo imvugo yo kuvuga ko atazitaba ribu. Ni urubanza rwagaragayemo abashinjacyaha 2, abacamanza 2 n'umwanditsi umwe ndetse n'abanyamategeko 2 bari bunganiye fata ku mavuta, harimo Maître Fatikaramu maze igihe amwunganira, ndetse hakaba hiyongeyeho na Maître Bayisabe Irene. Uyu nguyu ukunze kugaragara yunganira benshi mu myidagaduro ya hano mu Rwanda. Nkuko mubibona ku mashusho, fata ku mavuta aragaragara nk'umuntu usa nkaho yiyakiriye, kuko urabona ko mu bigaragara inyuma arasa neza, ariko ibi harimo ntago twavuga ngo turi kumukina ku mubyimba, nuko agaragara. Fata ku mavuta rero yagiye imbere y'inteko y'iburanisha, maze umucamanza abaza ubushinjacyaha impamvu bwagejeje Sengabo Jean Bosco imbere y'urukiko, buvuga ko umukurikiranyeho ibyaha 5. Icyaha cya mbere akaba ari icyaha cy'ivangura, bukaba buvuga ko iki cyaha gikoreye uwitwa Bahati Makaca mumenyereye muri iyi myidagaduro, aho ngo yavuze ko afite umugore w'umudiaspora mubi w'umukene ndetse ushaje. Hanyuma hari ikindi cyaha bavuzeho cyitwa icyaha cyo gutangaza amakuru y'ibihuha, aho bavuze ko ku kiganiro yakoze kuwa 26 z'ukwa 7/2023 yavuze ko The Ben yabuze inkwano, akavuga ko The Ben atazi kuririmba, akanavuga ko ubukwe bwa The Ben buzaba burimo akajagari. Ibi byose rero byakusanyirijwe mu cyaha cyo gutangaza amakuru y'ibihuha. Ku cyaha cyo gutukana bwavuze ko yagiye atuka The Ben n'abandi bahanzi batandukanye, aho bwavuze nk'urugero buvuga ko hari aho yavuze ko The Ben yiriza nk'uruhinja rwabuze ibere. Ibi ngibi rero bakabifata nk'igitutsi. Hanyuma ku cyaha cyo gukangisha gusebanya bavuze ko imvugo za Mugisha alias The Ben zigaragaza ko mu bihe bitandukanye fata ku mavuta yagiye amukangisha kumusebya, ngo hari naho yavuze ko ngo natamuha amafaranga azamuzimnya. Icyaha cya 5 rero fata ku mavuta akurikiranyweho ni icyaha cyo gukoresha ibiyobyabwenge, aho raporo ubushinjacyaha bwazanye igaragaza ko mu bipimo yafashwe basanze ari ku gipimo cya 98, mu gihe umuntu muzima atarenza 20. Mavuta yahawe umwanya kugira ngo yiregure, maze avuga ko bizwi kandi byemewe ko kuba yakora umwuga w'ubusesenguzi, kandi akaba ari ibyemewe mu itangazamakuru. Akavuga ko ibyo yasesenguraga yatangaga reference, yatanze urugero ku by'ubushinjacyaha bwavuze cyangwa se bwatanze bugaragaza ko yaba yarasebeje Ngabo Medard Jobert. Avuga ko ibyo yavuze kuri Meddy nawe yabije kubyitangiramo ubuhamya mu rusengero, akagaragaza ko rwose hari igihe cyabayeho kinini cyane atabanye neza n'umudamu we. Fata ku mavuta yavuze kandi ko muri showbiz habamo imvugo zikoreshwa, akavuga ko kuba ubushinjacyaha buvuga ko yakoreshaga ibiyobyabwenge mu byo yavugaga, ko ahanini bugaragaza ko ibyo yabaga avuze yabikoreshaga n'ibiyobyabwenge. Aha ngaha rero agahakana, akavuga ko raporo yafashwe atayemera, ahubwo ko mu bihe bitandukanye yagiye asaba ko yapimwa kuva mu bushinjacyaha aho yabarijwe, cyane cyane ko mu bugenzacyaha atigeze yemera kubazwa. Akavuga ko ageze mu bushinjacyaha yabusabye ko yajyanwa gupima ariko ntibugire icyo bibikoraho, ndetse no mu rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro akavuga ko nabwo yasabwe gupima ariko ntihagire icyo babikoraho. Akaba yongeye nanone kongera kubisaba, avuga ati n'ubundi mwanjyana mukampima hakagaragara raporo nanjye nemera. Avuga ko ubushinjacyaha bwagiye bwifashisha amasegonda 30 uduce duto nyine mu biganiro, aho kugira ngo bafate ikiganiro cyose. Aha ngaha yatanze urugero aho yagarutse ku bukwe bwa The Ben. Avuga ko icyo gihe yarimo
aganira n'umunyamakuru, umunyamakuru akamubaza uko abibona, akavuga ko akurikije ibyabereye mu gitaramo cyabereye i Burundi, uburyo abantu bamwe bibwe, abandi bagakubitwa, abandi bikagenda nabi, urugomo, ibyo byose ari byo yashingiye asesengura, avuga ko no mu bukwe bwa The Ben hashobora kuba haboneka akavuyo. Icyo kuba ngo yarakangishije The Ben ko azamuzimya yagihakanye, avuga ko hari akaunti nyinshi cyane zishobora kuba zamwitirira, cyane cyane ko Fata ku Mavuta ari brand name ushobora kuba yafatwa n'abandi. Agaragaza ko ugiye kuri social media ukareka Fata ku Mavuta ubona akaunti nyinshi cyane zamwitiriwe kandi atarizi. Fata ku Mavuta yahakanye ibyaha byose aregwa, avuga ko ubushinjacyaha buvuga ko umuyoboro wa 3D ari uwe yajyagaho akavuga ibyo ashaka, ariko aravuga ati uyu muyoboro nawo si uwanjye. Gufata ku Mavuta mu rukiko niho yeruriye ko noneho na ya 3D twatekerezaga ko yajyaga avuga ko ariye atariye, akavuga ko yabaga yatumiwe nk'umusesenguzi. Maître Fatikaram yafashe ijambo kugira ngo agire icyo avuga ku byo umukiriya we amaze gutangaza, maze Maître Fatikaram avuga ko uyu Fata ku Mavuta yatawe muri yombi hashize umwaka The Ben atanze ikirego, aho yarahagarariwe na Maître Ibambe. Akavuga ko rero kuba yaravuze ko atazigera yitaba ubugenzacyaha kuri 3D mu mvugo itebya isanzwe mu gisata cy'imyidagaduro atari ibintu byagashingiweho, ahubwo bakabaye bareba bakavuga ati se haba hari convocation yahawe cyangwa se RIB yigeze imuhamagara yanga kwitaba. Ibyo nabyo bikwiye kurebwa aho kugira ngo harebwe ibyo yavugiye mu kiganiro, kuko Maître Fatikaram agaragaza ko yabivuze atebya. Maître Fatikaram kandi yagaragaje ko hatakurikijwe procedure y'itegeko ry'itangazamakuru, kuko hatigeze habaho kuvugisha umuyobozi w'igitangazamakuru cyanyuzemo inkuru, hatigeze habaho gusaba gukosora inkuru, hatigeze habaho kuba byaregerwa RMC kugira ngo nayo yenterivene, ahubwo ko ibintu byahise bijya muri RIB hadakurikijwe nyine iyo procedure. Hanyuma yinjiye ku byaha muri rusange, ajya ku cyaha cy'ivangura, ari nacyo yahereyeho. Aravuga ati iki cyaha ndabizi ko rwose ari icyaha kiremereye. Ahera ku ngingo y'163 avuga ko amagambo yakoreshejwe mu byo Fata ku Mavuta yatangaje atuzuye ngo bibe icyaha cy'ivangura. Kuba yaravuze ngo umudiaspora, umukene, mubi, umukecuru ushaje, ibyo byose ngo ntabwo ari amagambo yuzuye kugira ngo byitwe icyaha cy'ivangura. Yagarutse kandi ku ibaruwa Bahati yiyandikiye, agaragaza ko Bahati ubwe yanditse ibaruwa avuga ko nta cyaha yakorewe, ahubwo ko ibyamuvuzweho byose ari byo muri showbiz, ari ibisanzwe byo muri showbiz. Ku cyaha cyo gutangaza amakuru y'ibihuha, Maître Fatikaram yagarutse ku by'ubushinjacyaha bwari bwavuze cyane, avuga ko Fata ku Mavuta yagiye asebya. Bakavuga bati ubushinjacyaha bwatinze cyane ku cyo gusebya, kandi mu mategeko y'u Rwanda nta cyaha cyo gusebya kirimo, icyo cyaha cyavuyemo, rero nta mpamvu yuko iki ngiki cyarebwaho. Ku cyaha cyo gutukana, kuvuga ko The Ben ngo yambaye ishenete y'ibati, kuba atazi kuririmba, ibyo byose bakavuga ko ari amarangamutima y'umuntu, atari ugutukana. Umuntu ashobora gukora komenti ku muntu isanzwe kandi ikaba iri negative, ariko itari igitutsi nk'uko nyine yabivuze. Avuga ko The Ben nyine yambaye ishene y'ibati, kuba atazi kuririmba, n'ibindi bagiye bagarukaho. Kuvuga ko ubukwe buzaba burimo akajagari, ibi ngibi nabyo bigarutse bavuga ko nta gihuha kirimo, kuko ubukwe bwari butaraba. Akavuga ati kuba ari igikorwa kitaraba nta kintu kigaragaza ko ari igihuha, ko ntacyo yakigereranyaga nacyo. Ku cyaha rero kijyanye no gukoresha ibiyobyabwenge, bongeye kugaruka ku cyo kuba Sengabo Fata ku Mavuta yaranze
kubazwa muri RIB ageze mu bushinjacyaha agasaba ko yapimwa ariko ntibikorwe. Akaba avuga ko raporo ya Rwanda Forensic Institute atazi uko yakozwe. Maître Fatikaramu yavuze kandi ko Sengabo Jean Bosco ari asifata ku mavuta yatowe muri yombi asanzwe ku kazi saa 2 z'ijoro ubwo yangaga rero kuba yasubiza muri RIB, akaba ari bwo bamushatseho ngo ibindi byaha bibiri harimo icyaha cy'ivangura ndetse n'icyaha cyo gukoresha ibiyobyabwenge. Bakavuga ko ibyo byaha atari yabiterewe muri yombi ahubwo ari ibyaha byashatswe nyuma kubera ko yanze kuvuga muri RIB. Kwanga gusubiza muri RIB bakavuga ko byatumye RIB ishaka ngayo nguko rero ni inkuru twabagezagaho, mwari kumwe na P1 afatanyije na MC Maurice. Ciao ciao, Istra Vista, ni kuri Bwanza TV, ubaye wa mbere wakora subscribe. Ciao ciao, turi kumwe.